Undi we rero ni umusore ari mugenzi wanjye bita Claudel, yigeze kunzana na mugenzi we. So nari abantu bari mu muziki mu rwego rumwe cyangwa urundi, baba bafite wenda icyo bakora ahari, ariko bashobora gufata avantage y'abanyempano. Umusore yarampamagaye bamwita Isaac, ambwira uburyo ari spectacular cyangwa se spectacular ko mbyumva. Yarakubwiye ngo ni Kenny Sol? Yambwiye ngo yitwa spectacular. Ndavuga ni oh, urumva ako kanya sinzi urabyita gute, byahise bifata attention yanjye. Ndavuga ni spectacular ko numva ako kantu kari familiar. Nawe ati nose meze bite Kenny Sol ko witwa gutyo? Ambwira uburyo biganye ku Nyundo, iryo zina rimwibye. So, ndabyura ko kari yazanywe na mugenzi wanjye. Uwo mugenzi wanjye nagombaga kuzamuririmbira mu bukwe, bazanye ngo yazanye umuntu urenze. Asigaye arampamagara man, arampamagara, ariko ibintu yambwiye, ewana mfite naramurecordinze, ariko nahise mbitekereza, ndeba ubwenge yagize ko ntabwo ari kundusha ubwenge babu.